None turi kuwa gatandatu Ugushyingo, turahimbaza abatagatifu Bertila, Leonardi, Severi, Winoki. Uri kumwe nanjye Dani, iyo ni Kiliziya imwe. Reka tugaruke ku mateka ya Mutagatifu Leonardi. Mutagatifu Leonardi yavukiye mu Bufaransa mu gihe cya Clovis umwami wabwo, ahagana mu mwaka 466. Yari umusirikare wa Clovis akaba na mubyara we. Mu basirikare bahakanye ubupagani ku buryo budasubirwaho nyuma yo gutsinda Abadage mu rugamba rwa Tolbiac muri 499, Leonard yari mu b'Imena. Yaje ibwami muri 495 ahamagawe n'umwamikazi Clotilda. Bavuga ko Clovis ari we wamubyaye muri batisimu, akanamukunda cyane, akamwitaho bitangaje. Uko mubyumva rero, Leonard yari afite uburyo bwo kuzakira cyane mu by'isi. Urukundo ariko yari afitiye Imana rutuma atandukana nabyo, ajya kwiyegurira Imana rwose i Noblac, hari ikigo cyitiriwe Mutagatifu Remi hafi ya Paris, ahagana muri 501. Ahubaka akazu akabamo wenyine n'ahuriro n'abandi bantu, akirirwamo asenga, yibabaza ko utuntu yafashisha abakene nka we. Nta rugero rwiza ariko rwabuze gikurikiza. Bavuga ko kuganira na Leonard byari byiza cyane, kuko yari afite ijambo rituje, akubahiriza amasezerano ye, akagira ubuntu cyane, akavuga make cyane, akamenya kwiyoroshya cyane kandi ntagire uwo agora. Abaturage bo muri ako karere babaye bacyumva ubutagatifu bwe barashika, babanza kujya kumugisha inama gusa. Nyuma benshi muri bo bamusaba kubana nawe, ababera umukuru. Nuko monasiteri ya Mutagatifu Leonard i Noblac itangira ityo. Ntiyahwemye gukuza amajyambere no kugira akamaro cyane. Leonard yafashe umwanya ajya kureba Mutagatifu Remi ngo amwigishe amategeko agenga ibigo bya monaki. Hari ahagana muri 540. Mbere yaho gato, ahagana muri 535, yabanje kwigisha amahoro no kubanisha ibikomangoma byari bishyamiranye. Nyuma ajya mu ntara ya Aquitaine hafi ya Limoges gushaka ahantu hakwiye ubwiherero we wenyine ngo ajye asenga cyane, arangamira Imana gusa. Aho yakora igitangaza, havuka isoko yuhiraga ubusitani bwaho yabaga. Ntibyatinze kumenyekana rero, aho hantu hatari hatuwe abarwayi benshi barahamenye, bakaza ari benshi baje ngo abasengere bakire, maze bagakira. Abandi benshi bahamusangaga baje kugisha inama. Imfungwa nyinshi zahamusangaga zafunguwe zikaza kumwereka iminyururu yari ziboshye, zikamugisha inama yo kwisubiraho no kubaha mu bukristo bw'intangarugero. Mutagatifu Leonard yitabye Imana ku itariki ya 6 Ugushyingo muri 559. Clovis yari yaragerageje kenshi kumuhesha ubusaserdoti n'ubwepiskopi, Leonard aramunanira rwose. Kuvuga neza kwe n'ubwenge yari afite, asaba gusa kubikoresha yigisha abanyururu, umwami Clovis arabimwemerera. Cyo gituma yabaye umurinzi n'umuvugizi wabo mu ijuru ahabereye mutagatifu. Twizihiza Mutagatifu Leonard ku itariki ya 6 Ugushyingo. Mutagatifu Leonard, dusabire.